5, watanzinga bunyinshi zigapfa kugacu mwami sira nyishwe juru twongeye kuguha ikaze mwami mwe amasengesho yacu iminsi 14 tukuramya tuguhimbaza tukwegera ndetse duca bugufi ndetse tunakuragiza cyangwa se tunakwereka ibyifuzo bitugoye mwami turasenze ngo rero data twese tugeze ku munsi wa kane w'amasengesho yacu dusenga tukubwira ngo mwami turifuza amahirwe ya kabiri ko aya mbere twarayanyazwe aya mbere twarayabuze ariko tuzi neza kuri Imana igitanga amahirwe ya kabiri kandi bikamenyekana ko uri Imana turasenze ngo data twese mu ijuru imbaraga zozuruke zibane natwe zitesha agaciro imigambi ya Satani, zitesha agaciro imigambi yose y'umwijima, bitavuga Imana bitsindwe, bitavuga Imana bihagarare ku buzima bwacu mu izina rya Yesu Kristo. Mana turagusabye ngo reka ubuntu bwawe, neza yawe, imbaraga zawe mwami zize zibane natwe. Ziburizemo imigambi ya Satani, ziburizemo imigambi yose y'umwijima mu izina rya Yesu Kristo. Mwami turakwinginze ngo rero ngwino utangirane natwe, mwaya amasengesho y'umugisha, amasengesho adasanzwe. Kandi mwami nyiribihe twize ko hari byinshi uzakora, twizeye ko uzatwiyereka, twizeye ko uzaturwanirira, twizeye ko hari byinshi bizafunguka kandi mwami bikamenyekana kuri Imana ifite imbaraga. Reka mwami ro data twese buri wese wakoze amasengesho, imbaraga z'Imana zibe kuri we, utsinzi buganze kandi data twese uri mu ijuru, wasenze amasengesho mwami abone ineza yawe. Turabizi ko araho twakubonye, turabizi ko araho wagiye witamurura. Turabizi neza ko wagiye wigaragaza mu bikomeye ariko turashaka ngo mwana mbere y'umwaka urangira twongere tubone imbaraga zawe twongere tubone uko kwe kwiza niyo mpamvu natwe amasaha mwami dusenze ngo mu izina rya Yesu Kristo reka mwami imbaraga zozuke zibane natwe wumve gusenga wumve kwinginga wumve gutaka mwami wumve ubusabe bwacu mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti kugira ngo bimenyekane ku Uwiteka Imana, kugira ngo bimenyekane kuri Imana ifite imbaraga. Hari ibyo turambiwe ku buzima bwacu, hari ibyo turambiwe mwami. Twasenze amasengesho atandukanye, twasenze ubutayu, twasenze ubuvumo, twasenze mu nsengero zitandukanye. Ariko mwami, hari ibyo turambiwe ku buzima bwacu. Turashaka ko mwami wigaragaza, turashaka ko witamurura, turashaka ko bimenyekana kuri Imana, turashaka ko mwami, Rabbe Elesi Legome, mwami uza kutwiyereka. Ijambo ryarambwiye ngo uko wari uri kera n'uyu munsi ni kukiri. Wagiye wiyerekana ku batubanjirije, wagiye ubatabara aho bikomeye, wagiye ubarwanira aho bikomeye. Bisobanura ngo uracyari ya Mana. Uri Imana ivuga, uri Imana yumva, uri Imana itegeka. Kandi wagambiye gukora mwami, ujye ukora. Turasenze ngo nyirire nyiringabo, we Westeri. Iminsi 14 reka tubone uko kwawe kwiza. Iminsi 14 reka mwami twakire amahirwe ya kabiri. Reka twakire amahirwe ya kabiri ku buzima bwacu. Reka twakire amahirwe ya kabiri muri business zacu. Reka twakire amahirwe ya kabiri mu kazi kacu. Reka twakire amahirwe ya kabiri ku buzima bwacu. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mwami. Wumve gusenga kwacu. Waravuze ngo nitukwegera. Ngo nawe uzatwegera. Mwami tukwegere mu minsi 14. Turagira ngo wumve gusenga kwacu. Turagira ngo wumve kwinginga kwacu. Turagira ngo wumve gutaka kwacu. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nitavuga Imana turabyirukanye. Migambi ya Satani ni itsindwe. Migambi turwanya yose ni itsindwe. Tuburishamo ibitavuga Imana ku buzima bwacu. Mbaraga z'umwijima tuzitesha agaciro. Mwami mwami turagusenze. Mwami ngo la bene si de benefo. Reka Mana uhuru kudutabare. Reka Mana uhuru wigaragaze hari ibyo turambiye mu by'ukuri turambiye agasuro k'abapagane turambiye agasuro k'abanyamahanga birirwa baduseka badukwena birirwa badusuzugura murabyibuka ko Paulo yavuze ngo nubwo dusuzuguwe ariko mwami ngo tuzi ko ari cyo tuvuzeho aravuga ngo nubwo tugaragara nk'abaswa ariko nubwo ntabwo turi abaswa hati nubwo tugaragara nk'abantu babuze icyo gukora ariko amasengesho yacu atungishije benshi mwami turakwinginze ngo rero kuri uyu munsi wa kane reka mwami bimenyekane kuri Imana reka mwami bimenyekane kuri Uwiteka Imana reka mwami buri wese atangire yakire ikimenyetso cy'ibyiza reka buri wese atangire afungurirwe imiryango y'umugisha reka buri wese atangire yakire amashimwe mu kanwa ke reka buri wese atangire abone uko akwiye kwiza mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo bimenyekane kuri Uwiteka Imana sengiye mwami umugabo nkurikiranye reka imbaraga z'Imana zibe kuri we reka mwami wumve gusenga kwe imyaka maze ababaye
imyaka amaze arushe, imyaka amaze adafite icyerekezo. Uyu mugabo ndimo gusengera mwami, muhe icyerekezo kuri Imana gitanga icyerekezo. Sengeye mwami umugore umurikiranye, reka mwami urebe agahinda ke, urebe intimba ye. Imyaka amaze asenga, imyaka amaze abaye mwami, uruku muhe icyerekezo, uruku muruhure, reka arengerwe no kandi atabarwe nawe. Sengeye mwami umukobwa umurikiranye, reka mwami urebe imyaka amaze abaye, imyaka amaze arushe, imyaka amaze adafite icyerekezo, reka mwami arengerwe nawe kandi atabarwe nawe. Uyu musore uri cyenda musengeye mwami, baraka z'Imana zuruke zibe ku buzima bwe, tanga icyerekezo kuri uyu musore, rengera uyu musore mwami, imyaka amaze we arushye, reka mwami uruke umutabare kandi umurengere mwami. Ndasenze ngo buri wese, buri gihugu ahagaze mu mwami kimuheremo umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Reka buri wese igihugu ahagazemo, umudugudu atuyemo, akarere, umurenge, reka mwami hamuhere umugisha, aho yasuzuguwe hatabariwe, aho yasuzuguwe aherewe agaciro, aho yasuzuguwe mwami uhamurengera, ngo babone ko hejuru imbaraga zabo hari imbaraga z'Imana. Hantu umaze kumurengera, hantu umaze kumutabara, hantu umaze kumuha umwana, yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo ntahantu Imana itakura umuntu, ngo kandi ntahantu Imana itageza umuntu, aravuga ngo Imana yacu ibasha kwica ngo yakongera igakiza mwami. Bisobanura iki mwami? Rengera uyu muntu ukeneye kurengerwa, tabara umuntu ukeneye gutabarwa, reka imbaraga zawe ziganze, reka imbaraga zawe zuruke mwami. Turasenze ngo mene bone si de bene for mene da imbaraga bakoresheje utabara hana, zikoresha utabariye umudamu utabyara, zikoresha utabariye umugabo utabyara. Mu by'ukuri Imana abana ni umugisha. Mana kutabyara bitera agahinda, kutabyara bituma benshi ngo zisenyuka, kuko imitima yacu biragoye kwihangana, siko bose bihangana. Ariko mwami ndasenze ngo abantu babuze urubyaro, ndabasengeye ngo mu izina rya Yesu kuri uyu munsi wa kane w'amasengesho, mbasabiye abana b'umugisha, mbasabiye gusama nk'abandi, mbasabiye gutwita nk'abandi, mbasabiye guheka nk'abandi, mbasabiye guhindurwa amazina nk'abandi, mbasabiye kwitwa papa runaka cyangwa mama runaka. Tanga abana b'umugisha mu izina rya Yesu, ziburinda zabo zitabyara, ahari ikibazo nikiveho, ahari ikibazo nikiveho. Tanga abana b'umugisha mwami, ujye ubasha kubikora. Ndasenze ngo mwami mbene bone si de bene for mene da, uyu muntu nkurikiranye uyizere iri sengesho, yizere iri sengesho, natu ni imbuto z'umugisha ku buzima bwabo, natu ni imbuto z'umugisha ku buzima bwabo mwami. Reka amasaha kuri umunsi wa kane, iminsi 14 tuzayisoze basama, tuzayisoze bashima, bavuga ineza yawe mu izina rya Yesu Kristo, kandi tuzagushima, tuzakuramya, tuzavuga ineza yawe mwami. Senge mwami uyu mukobwa ukeneye gushaka, senge uyu musore ukeneye gushaka, ntabwo waturemeye kudashaka, waturemeye gushaka. Ubwe waravuze ngo si byiza yuko umuntu aba wenyine, urabona ngo reka muremere umufasha umukwiriye. Nta mpamvu yuko umukobwa yaba adashaka cyangwa umusore. Uyu mwuka wo kudashaka ntutsindwe, uyu mwuka wo gusingwa ndawutesha agaciro. Ndabahora ubuzima bw'uyu musore, ndabahora ubuzima bw'uyu mukobwa. Iyi myuka yose bamwohereje, iyi mivumo yose bamuvumye, ibyo bamukozeho byose, reka iri jambo ryo ribitesha agaciro, reka iri sengesho ribitesha agaciro mu izina rya Yesu Kristo. Hari uwicisha ubukwe, hari uwabwicisha ubukwe inshuro zitandukanye, hari ukuntu ariko bikarangira ntacyo bamumariye. Mwami amasaha kuri umunsi wa kane, mpagaritse ibitavuga Imana ku buzima bwe, mpagaritse umwuka w'urusererero, mpagaritse umwuka wo kudashaka. Wa mukobwa yenda kwatura uwo gushaka, wa musore yenda kwatura uwo gushaka, bimenyekane kuri Imana, menyekane kuri Imana ishoboye byose mu izina rya Yesu Kristo. Mwami niko sengeye umuntu urwaye, mwami uri Imana ibasha gukiza, uri Imana ibasha gukiza. Hari benshi wakijije tuzi, hari abatubanjirije wakijije, waravuze ngo ibidashobokera abantu bishobokera wowe mwami. Birashoboka ko uyu muntu arwaye indwara idakira, ariko ijambo ryarambwiye ngo uzakura indwara hagati muri twebwe. Mwami ndasenze ngo mu izina rya Yesu Kristo, uyu muntu ufite uburwayi ubwo ari bwo bwose, bimwe bamubwiye ngo kwa muganga ntibwakira, izi ndwara z'amayobera ngo imivuduko yazamutse, ngo n'ibindi n'izi ndwara ngo ntizikira, ngo bamusazemo izi ndwara zikomeye. Mwami twanze agasura k'abadayimoni baduteza uburwayi. Ndasenze ngo mwami wari wese unkurikiranye, ndahagarika uburwayi ku buzima bwe, ndahagarika uburwayi ku buzima bwe. Wa ndwara wese sohoka ku bana b'Imana, wa ndwara wese sohoka ku bana b'Imana.
lekura ubuzima bw'abana b'Imana, mwana aravuze ngo uzakura indwara hagati kuri twe, reka izi ndwara zitsindwe kuri amasengesho, reka izi ndwara zisohoke mwa masengesho. Amaraso ya Yesu Kristo yatubohoye, amaraso ya Yesu Kristo yatubatuye, reka tubature bene bone si de bene. Imitima ihayikire, idiabete ikire, ipuresha biveho, ibibyimba biveho, ikanseri iveho, uyu mutwe udatsira biveho, uyu mugongo uveho, kubyimba amaguru biveho, izi sida ziveho. Mwami, mwami wera wa Isirayeli, aya masa aveho, ibi byimba bisohokemo. Mwami, mu izina rya Yesu Kristo, twanze agasuro k'uburwayi kuri twebwe. Waravuze ngo dufite ijambo ryahanuwe, waravuze ngo nidusaba tuzahabwa. Mwami, urapene bone si de gome. Ntabwo mwami umuntu yagukorera atari muzima, ntabwo umuntu yagukora umubiri wararangiye. Ndasezeye ngo mu izina rya Yesu Kristo, mu mahirwe ya kabiri, kiza uburwayi wa Yesu bufite mwami. Umuhe amahirwe ya kabiri y'ubuzima bufatika, umuhe amahirwe ya kabiri y'ubuzima bwuzuye ubuziranenge. Nabasengeye ngo mu izina rya Yesu Kristo, wowe unkurikiranye urwaye, akira gukira, akira gukira, bakubwiye ko indwara idakira. Yewe agiye kwa muganga wa buri indwara, ariko ndakwatura gukira mu izina rya Yesu Kristo. Mbere mwe amasengesho Imana ikuramo amashimwe, uzajye kwa muganga basange wakize, uzajye kwa muganga urwaye babure. Mone bone si de benefo. Tuvuge ngo mwami uri Imana ifite imbaraga, tuvuge ngo uri Imana yo kwizerwa, ni izina rya Yesu Kristo. Mwami, niko sengiye Data twese uri mu ijuru, uyu mushumero udafite akazi mwami, ntabwo waturemeye kwicara. Waravuze ngo umuntu azatungwa n'imirimo y'amaboko ye. Mwami, sengiye umushumeri, uri Imana igibasha gutanga akazi, uri Imana igibasha gutanga akazi. Ijambo ryarambwiye ngo ituma dutwita n'izatuma tubyara. Mwami, ndasenze ngo mu mbaraga zawe, mwami, ndasenze mu bushobozi bwawe. Uyu mushumeri muha akazi mu izina rya Yesu Kristo, uyu mushumeri muha akazi, n'amasengesho duhagazemo y'iminsi 14. Uyu muntu udafite akazi mwami, ndasenze ngo niyakire akazi, ndasenze ngo niyakire akazi. Wa mushumeri unkurikiranye, akira akazi k'umugisha. Ni nako sengeye mwami, uyu muntu urimo kwikora business ariko arabona itagenda, arabona itabuka, arabona yasho yagiye guhomba. Mwami, yarateye intambwe yo kwikorera. Ndasenze ngo uri kumushyigikire. Waravuze ngo umuntu natera intambwe gusa ngo izindi uzazitera. Yateye intambwe yo kujya kwikorera ariko yabuze abakiriya, yabuze ikindi kiranguzo, yabuze kwishyura ubukode. Ndasenze ngo mana bene si de belevo. Mwami, reka mwami muhe igishoro, niwemere ko afunga, niwemere ko ananirwa kwikorera. Mushoboze Data twese, ibyo arimo arakora bigende neza. Mwami, tuzagushima, tuzavuga ineza yawe. Sengiye mwami, abantu afite amakimbirane mu ngo kumutwaye n'umufasha we. Uri Imana igibasha gutanga amahoro, uri Imana igibasha guhuza abantu. Ndasenze ngo mu izina rya Yesu Kristo, uyu mugabo ufite intambara mu rugo rwe, uyu mugore ufite intambara mu rugo rwe, ibyo aritamo kumvikana n'uwo bashakanye, uwo mudayimoni utagambire ko bumvikana natsindwe, uwo mudayimoni ugambire ko batandukana natsindwe. Ndahagarika umudayimoni wa divorce, nateshwa agaciro muri izo ngo izina rya Yesu Kristo, ndatura uburinzi muri izo ngo, ndatura ubwumvikane. Dusengeye abana bacu mwami, mbaraga z'Imana zibe kuri bo, turabashinganishije. Abenshi bagiye mu mashuri biga babayo mwami, habahera ubwenge, warinda imyuka ibararura, warinda imyuka ibatwara ubwenge, warinda indwara ya Covid mu izina rya Yesu Kristo. Turashinganishije ubuzima bwabo, abatarabona uburyo bwo kujya kwiga mwami, tanga uburyo bwo kujya kwiga, abanyababyeyi babona amafaranga y'ishuri kugira ngo izina ryawe rishyirwe hejuru. Abantu umugisha kuri twebwe. Reka mwana rero mwami batubere umugisha, kandi niko nsengeye abatuye afite abana babananiye. Mwami, turasenze ngo ubahe agakiza, turasenze ngo ubahe agakiza. Gendera abo bana mwami, batumvira ababyeyi badakora ibikwiye, ubahe agakiza mu izina rya Yesu Kristo. Mwami, turagushimye kuri Imana ifite imbaraga rero. Sengeye buri wese unkurikiranye, mbaraga z'Imana zibe kuri we. Mwami, turasenze. Mwami, amasengesho twanditse ibyifuzo mwami twifuza. Sengeye mwami, buri wese icyifuzo yanditse arabinyohereje kuri WhatsApp, abamamagaye bakabimbwira, ababyanditse ku rupapuro. Mwami, dusengeye ibyifuzo, umva kwisenga kw'abana bawe. Uruka ubatabare kandi ubarengere, uruka mwami ubigaragarize, uruka mwami ubarwanire, wumve gusenga kwa
rwabo umva ibyifuzo bya umwami umanuke no kubatabara urakoze mwami kutwumvishije kandi urakoze yuko uje kutugira neza sabe umugisha umurikiranye sabe umugisha wakoze amasengesho mwongera imbaraga zo gusenga wagura impano ziri muri we ongera ongera umusukozi n'imbaraga mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo bimenyekane kuri Imana. Mwami ndagushimye rero, ndaguhimbaje kuri Uwera, ndagushimye yuko ushoboye byose, ndagushimye yuko uri hejuru y'amajuru rero. Bana natwe mwiri jambo, tugeze ku munsi wa kane w'amasengesho, tugeze ku munsi wa kane w'amasengesho yo gusenga tugusaba, yo gusenga tuvuga ngo Mwami duha amahirwe ya kabiri, twizeye ko tugiye kuyakira, twizeye ko tugiye kuyabona, kuko hari ibyo turambiye ku buzima bwacu, twanze agasuro k'imbaraga z'abarozi, twanze agasuro k'imbaraga z'abadayimoni, twanze agasuro k'abatuyiga n'abaturwanya. Mwami turakwingize ngo mwami udutabare, kandi mwami utwibuke. Abugambira kuza kwibuka muri uyu mwaka mbere yuko urangira, asigaye iminsi itarenze 20. Reka mwami nara makumiza asigaye mwami le bene si de benefo mwami na tutwibuke minsi 20 n'umusigaye, turasenze ngo twibuke. Danyeli wa mutabaye ku munsi wa 21, reka natwe dutabare, reka natwe dutabare, reka natwe dutabare mwami. Menyekane kula bene bone si de gome kuri Imana ifite imbaraga. Urakoze mwami rero, bana natwe mwiri jambo, bana natwe mwaka kanya bwiza bwo butugote imbaraga zosuruke. Iri jambo ribohore benshi, iri jambo rihagurutse benshi, iri jambo riheshe benshi kiza. Iri jambo rikora abantu ku bitaro by'uburwayi, iri jambo rirenganura abarengana, iri jambo ritwongere mu byiringiro, iri jambo ritwambutse Yorodani, iri jambo ritwambutse izo mbaraga zose mu izina rya Yesu Kristo zaturwanyaga. Ahubwo menyekane kuri Imana. Urakoze mwami kugiye kubana natwe, twa turimo gusenga tukuramya tuguhimbaza tuguha ikaze mu iri jambo. Urakoze mwami kutwumvishije, urakoze mwami kugiye kubana natwe. Dushyigikire mwaya masaha n'abari njye ahubwo hagaragara ubwiza bwawe, kandi mwami ugiye kwakira ijambo n'abaryakira n'ubwiza bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Twirukanye kirogo ya sose, duhagaritse amashwi yose y'abazimu n'abazimukazi, turananiza ibyaduhagurukira mu uyu mwanya cyangwa se mwaya masengesho mwami uko twayiyemeje kuyakora, tuzabashishwe nawe, kandi twize kuzatwumva, twize ko tuzakira amahirwe ya kabiri bikamenyekana kuri Imana. Urakoze mwami kutwumvishije, habwa umugisha wo nkurikiranye uburezi bw'Imana we kuri nkurikiranye, kandi wakira ubwiza bw'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Iri sengesho maze gusenga uryizere, hari ikintu Imana igiye gukora, uryizere, hari impinduka ugiye kubona, uryizere, Imana ije kurengera, uryizere, Imana ije kugutabara, uryizere, Imana ije guhindura amateka, uryizere ko uyu munsi wa kane humura, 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 Imana iri mu ruhande rwawe, humura, Imana irakuzi, ntabwo Imana yaguta, ntabwo Imana yaguhana mu izina rya Yesu Kristo. Tugeze ku munsi wa kane w'amasengesho yacu yo kwakira amahirwe ya kabiri. Mwene data komera, mwene data shikama, dushigaje iminsi 10, hari ku Uwiteka ari mu ruhande rwacu, ndimo ndikumva imirindi yo gutabarwa, ndimo kumbele si de benefo, hari ikintu Imana izakora ku buzima bwawe. Umva mwene data, hari bizaturika, ibyo byagiye bikuzengurukaho bigomba guturika mu izina rya Yesu. Imana igomba kukwibuka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Habwa umugisha n'Imana uri kumwe natwe aya masaha, aho uherereye hose, ngo uhayikaze mu ijambo ry'Imana, ngo uhayikaze mu materaniro yacu, ngo uhayikaze kuri umunsi wa kane w'amasengesho yo kwakira amahirwe ya kabiri. Imana igomba kuguha amahirwe ya kabiri umurikiranye mu izina rya Yesu Kristo. Twegereje abantu mwese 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 amuherereye, tubabwira ngo turabakunda, kubana namwe n'umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Wowe uri kumwe natwe rero, Imana ikugira neza, kandi Imana ikomeze guhaza kwifuza kwawe. Muri kumwe na Prophet Robert, turi masengesho y'iminsi 14 yo kwiyiriza, nta kintu twemeye gufata ku manwa kugera isaha 12 z'umugoroba, ngo twemeye gufata akantu. Tugeze ku munsi wa kane w'amasengesho yo kwakira amahirwe ya kabiri. Ndagusaba rero umurikiranye wowe mu izina rya Yesu Kristo, ndagusaba ibintu bigira muri bitatu. Icya mbere, sharing rarika abantu, sharing abantu, reba abantu, reba abantu, handitse share uhaka wakiri ku sharing abantu. Urarika abantu Imana abigushoboza, urasa guhabwa umugisha n'Imana. Urarika abantu mu byukuri bakeneye gusengerwa, abantu wowe mwene data Imana abagira neza. Ikindi, niba utarakora subscribe wayikora kugira ngo ujye ubana natwe, niba utarakora like wakana like, niba utaratwandikira muri comment watwandikira muri comment mu izina rya Yesu Kristo. Kandi bibutsa ngo iminsi uko ari 14 nzajya nakira abantu, abantu bifuza gusengerwa. Niba ukeneye ko ngusengera ku giti cyawe, niba ukeneye ko ngugira inama,
niba ukeneye kumva ijwi ry'Imana birashoboka ko ukeneye kumva icyo Imana iri kuvugaho. Iyi minsi 14 ndimo ndakira abantu benshi birwa bampamagara. Iyi minsi 14 nzasengera abantu. Wikwemera yuko umwaka urangira udasengewe, wikwemera yuko umwaka urangira ukiri mu byaha, hari ikintu Imana yakora ku buzima bwawe bikamenyekana ku Uwiteka rema. Iyo nimero rero wifuza gusengerwa, reba muri Live Chat turaza kubona iyo nimero, wahamagara iba kuri WhatsApp, wayihamagara nkagusengera buri saa mbiri za mu gitondo ku masaha yo mu Rwanda kugera isaa kumi za nimugoroba ku masaha yo mu Rwanda, mba nakira telefone. Wahamagara bisanzwe, wakoresha WhatsApp mari kugira ngo usengere. Ndashaka kwa amasengesho adasanzwe. Tugomba kwakira amahirwe ya kabiri. Satani yabyemera atabyemera, abarozi babyemera batabyemera, ugomba kwakira amahirwe ya kabiri kuko hari ibyo turambiye ku buzima bwacu, hari ibyo turambiye mu by'ukuri. Mwene data, waba ufite ibyo urambiwe? Oya, bigiye kumenyekana ko twasenze Imana, bigiye kumenyekana ko dufite Imana. Ukoresha WhatsApp ya nimero kuri WhatsApp. Iyo uhamagaye bikanga uragerageza. Ushobora guhamagara WhatsApp zikunda kubura ama network. Ndagusaba rero ushobora gukoresha WhatsApp ugasanga na network, gerageza uhamagare bisanzwe. Cyane cyane nk'abantu bari mu Rwanda. Niba uri mu Rwanda wijya guhamagaza WhatsApp. WhatsApp ni abantu bari hanze bitewe nuko guhamagara ariyo bidakunda. Ugasanga rero umuntu uri mu Rwanda no ahamagaye ahamagaje WhatsApp. Urumva bitababaje koko, wabuze ijana, igiceri cy'ijana wagura paka y'ijana ugahamaga. So rero si byiza ko umuntu uri mu gihugu cyacu ahamagaza WhatsApp muzi network azana, ariko ku bantu bari hanze bitewe nuko bashobora kubura ikarita yo guhamagara ina bo bakoresha WhatsApp. So niba uri mu gihugu cyacu hamagara bisanzwe, nibyanga nanjye narabere navuga ati nzabake, nibyanga ukomeze uhamagara paka nkwitabye, nibyanga uyu munsi ejo nzapaka iminsi 18 nzagusengera mu izina rya Yesu. Kandi niba uhamagaye rimwe niwongere guhamagara, harira abandi bongere bahamagare. Niba uyu munsi tuvuganye wihamagare ejo, harira abandi kugira ngo kuko mba nacyo hari igihe uhamagara ugasanga arimo no kwivugiraho n'abantu. So rero wowe icyo ngusaba gusa nuko ngomba kugusengera bikamenyekana ku Iteka ari we Mana. Iyo nimero twamaze kuyishyira muri comment cyangwa muri live chat, hakirike ubashe kuba wabona iyo nimero kandi usharinga abantu irarika abantu bifuza gusengerwa mu izina rya Yesu. Rero ndagusaba ngo urarika abantu, sharinga urareka abantu nka batanu cyangwa se unabarenze, Imana iraguha umugisha. Niba utaratwandikira muri comment, watwandikira ukatubwira ngo prophet tuguha ikaze ku munsi wa kane. Ese amasengesho turi kumwe? Ese ubundi mwari yakoze cyangwa murimo kwirira? Wasanga murimo kwirira? Ubu ni wabyutse ukanywa icyayi cyangwa umugati? Satani rero kuna kunda kuriganya, nagashaka kwibutsa mbere y'uko uri masengesho. Ahubwo iyo imaze gukubita igikoma, aravuga ati uzi ko wasenze, imaze kubyukira ku mushyushyu. Ati uzi ko wasenze, wamara gufata maze, uzi ko uri masengesho, akaba arakwiriganyije. Ariko muhumure, tuzayakora kubw'imbaraga zina. Rero nkurikiranye rarika abantu, uba muri ma groupe, ohereza iyi link ma groupe, ohereza kuri status ya, kuki ariko mutabikora? Abantu benshi bakunda gutinya ko berekana ko basenga. Ugasanga arapostinga ibintu bidafite epfo na ruguru, ariko nagashobora gupostinga ijambo ry'Imana ngo bamuseka. Ijambo ryarambwiye ngo nimutabamiriza imbere y'abantu, ngo nange simbi zabahamiriza imbere y'amarayika. Niko bigenda. Kabone umuntu aratinya kugenda afashe biriya mu ntoki, gutyo nagashobora kuyitwara mu ntoki Bible, akemera akayigurisha koshi, arabo nziba bagura envelope akayihisha. Iri jambo ritwa ugasanga arimo ahisha kwa senga. Mwene data, niba utazahamiriza Imana imbere y'abantu, nawe ntabwo izigera igwana. Fata Bibiliya nk'igitabo cy'ijambo ry'Imana. Nta soni biteye kuvuga ijambo ry'Imana. Haleluya. Rero ndakubwira usharinge kuri status yawe nubisha. Ariko niba hari umuntu agize aniverisite wamaze gukubita, ibyo bimaze iki? Ijambo ry'Imana rifite agaciro. Ese wari uzi ko ari ushobora kwakirika agakizwa? Ese wari uzi ko ari ushobora kumva ijambo ry'Imana akabona igitangaza? Hari benshi bagiye babohoka, hari benshi bagiye batabarwa, mufite ubuhamya benshi, benshi bagiye basharinga akabona umugisha, Imana ikamugira neza. Washimye Imana ko yakize ibibyimba, yamaranye hafi imyaka itanu n'umuntu wamushyarinze, turamusengera. Rero icyo gihe yakize, musangire umugisha. Wari ubizi? Niba hari umuntu ukijijwe, musangire umugisha. Niba hari umuntu ubahotse, musangire umugisha. Rero nimba ngusobanuye, iyo mikubwiye ngo sharinga, nta zindi nyungu ufite, ni ukugira ngo ubutumwa bw'Imana bwaguke. So rero ndagusaba ngo ushiyaringe abantu, Imana iragumusha. Niba utarakora subscribe, harabahamagara bakavuga ngo profete, ngo dukunda kujyaho tugasanga amateraniro yarangiye. Umva impamvu, ntabwo nta icyambere, niwe warakoze subscribe. Ukanda ahantu handitse subscribe, hari akazogera bifatanye, ukona ugatuga ka.
ugasanga profile kuko twababuze ntiwakoze subscribe. Rero ni akamaro ka subscribe bigufasha kugira ngo nidutangire amateraniro uhite ubana nawe. Imana iba umugisha ari Imana iba Genesis. Abantu bari mu gihugu cyacu mwese ndabayambiriye. Shalom, shalom, abanyarwanda n'abanyarwanda kazi, muri aho murakomeye. Ndabifuriza umugoroba mwiza mu izina rya Yesu. Ku bari mu bihugu bitandukanye byo muri Afurika, ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana nabane namwe. Abantu batuye ku migabane itandukanye y'i Burayi, abantu bumva Ikinyarwanda n'Ikirunda, Abarundi, abo dushaka guhuza indimi, muri aho murakomeye mu izina rya Yesu Kristo. Ndabashuhuje ngo amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe. Imana ikomeze kubarinda COVID. I Burayi birakomeye, ariko muhumure, yavuganye namwe niyo kwizerwa. Mwikangwa n'iyo COVID. Icyambere nuko ufite ijambo ryamwe ku buzima bwawe, kandi natwe tukomeje kubasengera. Icyambere nuko kwirinda ndetse mugakurikiza amabwiriza n'amategeko muhabwa n'ubuyobozi ndetse n'abanyarwanda, natwe tugakomeza kwirinda kugira ngo tubashe gutsinda iki cyorezo. Njye nawe dufatikanije tuzabigeraho. Inaha dufite itere imivuga ngo naba ari njye. Haleluya. Inaha dufite gahunda igezweho ngo naba ari njye, naba ari njye, naba ari njye. Nizeye rero ko gahunda mukomeje kuzibahiriza, mukaraba, mwipfuka agapfukamunwa nk'uko bikwiriye, bivuga ngo karakurambiwe. Bajya bavuga ngo kwirinda biruta kugira iki? Kwivuza. Rero Imana ibakomeze, Imana ikomeze kubagira neza. Reka twegereze abantu bamaze kutwandikira muri comment. Tugeze ku munsi wa kane w'amasengesho yacu. Hari uwitwa Alexia, habwa umugisha n'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Uwizeye Louise, habwa umugisha n'Imana. Mutoni Chantal, habwa umugisha n'Imana. Josephina, habwa umugisha n'Imana. Mugisha Charlotte nawe, habwa umugisha n'Imana. Ana, habwa umugisha n'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Yitwa Clementina Kimana, na habwa umugisha n'Imana. Ndagusaba nawe watubwira ngo profeti uguhaye ikaze. Burya ni umugisha. Ese kumbwira ko muri turi kumwe sibyo sava? Ese ubundi amasengesho wari yakoze cyangwa wabivuyemo? Wasanga benshi baya barayavuyemo. Tugeze kwitwa Murekatete Clementina, habwa umugisha n'Imana. Yitwa Soreye na habwa umugisha n'Imana. Ingabire Vestina, habwa umugisha n'Imana. Aisha Uroria, habwa umugisha n'Imana. Naganda, habwa umugisha n'Imana. Sindayigayo, tugusaba umugisha w'Imana. Ernestine, tugusaba umugisha w'Imana. Francine, tugusaba umugisha w'Imana. Mukarwerwa Sira, tugusaba umugisha w'Imana. Mamena, tugusaba umugisha w'Imana. Yitwa Gustave, nawe tugusaba umugisha w'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Yitwa Mbarukeye, nawe tugusaba umugisha w'Imana. Murenzi Prosper, tugusaba umugisha w'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Vedaste John, tugusaba umugisha w'Imana. Habimana Francois, habwa umugisha n'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Betty Ingabire, tugusaba umugisha w'Imana mu izina rya Yesu Kristo. N'abandi barimo kugenda batwandikira mwese, nimuhabwa umugisha n'Imana, kandi Imana ikomeze kubagirira neza. Yitwa Shema Prince, habwa umugisha n'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Odette, Odette nawe tugusaba umugisha w'Imana, habwa umugisha n'Imana mu izina rya Yesu. Nizere ko wamaze gukora ibyo bintu, wamaze kurarika abantu, gusharinga abantu, gusharinga kuri status yawe. Hanyuma wabikoze, Imana iguha umugisha. Niba utarakora subscribe, niba warayikoze ntuze kuyikora, ko nuyikora uba uvuyeho. Ariko niba utarayikora urayikora, Imana iguha umugisha. Wamaze gukora like, Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Reka twinjire mu ijambo ry'Imana. Ndaza gusoza nsengera abantu, ntuze kujya kure nagusengeye. N'ubundi iyo nimero navuze ngo mushobora guhamagaraho ngabasengera, uradiyo turi buze gukoresha, turakoresha uburyo bwa WhatsApp. Mamelita nawe tukwatura umugisha w'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Ariko niba nkurikiranye, urarika abantu, ureba abantu urarika mu izina rya Yesu Kristo. Tugeze ku munsi wa kane w'amasengesho yacu, avuga ngo kwakira amahirwe ya kangahe? Ya kabiri. Dusome ijambo ry'Imana, dusome ijambo ry'Imana, twumve icyo Uwiteka agiye kuvugana natwe. Turasoma Yohana, fata Bibiliya yawe. Niba utagira Bibiliya, ugerageze ugure Bibiliya. Izo muri telefone nizo nizemewe. Njye mu rusengero rwacu nta muntu ukoresha telefone. Ntabwo ushobora kuza mu rusengero ngo uzanye telefone, ntibyemewe. Telefone ntabwo zemewe. Gura Bibiliya uko igura kose, imyenda ufite, amashakoshi ufite, amakositimu ufite, ntabwo ibyo birasaza. Ariko iri jambo ry'Imana ntabwo rijya risaza. Gura Bible. Fata rero dusome ijambo rye, kandi mbibutsa ngo izingizi bari hafi kuzica, ziri hafi gucika, ko n'ubundi izindi zamaze no gusohoka, ziri ku masoko. Ubwo rero
bazaza bavuga ko ibyaha bitemewe ubutinganyi bwemewe nizo zigiye kuza. So rero niba utaraguze biriya mbere ngo unasome ibyanditswe uzayoba. Telefone kuyiforomata ni isogonda imwe imwe ariko ntibisaba ibiki. Turasoma rero Yohana ibice 11. Turasoma umurongo wa 40 tugeze ku murongo wa 44. Duhere ku murongo wa 4 dusimbuke dusome umurongo wa 40 tugeze 44. Ndasubiramo Yohana ibice 11. Turasoma umurongo wa 4 dusimbuke dusome 40 kuri 40 tugeze 44 tuganire ijambo ry'Imana nkubwira icyo Imana yakunyumyeho. Aravuze ngo Yesu abyumvise. Yesu abyumvise aravuga ati iyo ndwara si yo kumwica ahubwo ni yo guhimbarisha Imana no gutuma umwana w'Imana ahimbazwa. Mirongo ine haravuze ngo Yesu aramubwira ati sinakubwiye ni niwizera uri bubone ubwiza bw'Imana. Nuko bakuraho igitare Yesu ararama aravuga ati Data ndagushimye kuko unyumvise. Ubwanjye nari nzi ko unyumva iteka ariko mbivugiye kubw'abantu bangose ngo bizere yuko ari wowe wantumye. Ine gatatu amaze kuvuga ibyo arangurira ijwi rirenga ati Lazaro sohoka. Wari upfuye arasohoka azingazingiwe mu myenda amaguru n'amaboko n'igitambaro gipfutse mu maso he. Yesu arababwira ati nimumuhambure mumureke agende. Twakire ijambo ry'Imana. Ndagira ngo tuganire iri jambo kuri uyu munsi wa gatatu. Sore ku munsi wa kane. Tuganire turi mu masenga ashobora ngo kwakira amahirwe ya kabiri. Ntabwo amahirwe ya kabiri apfa kuza. Ntabwo amahirwe ya kabiri apfa kwizana. Hari ibisabwa. Hari ibikenewe. Ntabwo umuntu ashobora gusaba amahirwe ya kabiri adafite ikigeragezo. Ntabwo umuntu ashobora gusaba amahirwe ya kabiri atarabuze na ya mbere. Umuntu asaba amahirwe ya kabiri yarabuze ya mbere. Kandi si bose baba bakeneye amahirwe ya kabiri. Oya, hari ukeneye amahirwe ya kabiri. Mwene data umurikirane, nagira ngo tuganire ku ijambo rivuga ngo nibakureke ugende umugisha wawe. Ndasubiramo nibakureke. Nibakureke, nibaguhambure, bakureke, ugende mu mugisha wawe. Ndasubiramo, nibakureke, ariko waba bari ugasubiramo. Vuga ngo nibandeke, bambohore, bamambure, ninjire mu mugisha wawe. Nibaguhambure, bakureke. Ugende mu masezerano Imana yakuvuzeho. Nibande bagomba kureka n'abaguhambiriye. Biri navuze ngo hari umuntu witwa Garaza w'i Betaniya yari inshuti na Yesu, yabanye na Yesu. Lazaro uyu nguyu yabanye na Yesu. Ariko igihe kiza kugera Yesu akomeza ivuga butumwa. Igihe kiza kugera
Lazaro aza kuza kurwa. Pira avuze ngo nuko amaze kurwa. Marita yari mushiki wa Laza yandika urwandiko arwohereza Yesu, aramubwira ati Yesu musaza wanjye Lazaro yarwa, kandi urabizi ko mwaba wakoze ibitangaza muri kumwe, ndakwinginze rero ngwino nyirize musaza wa Yesu ngo arabyihore. Ariko Imana ihimbazwe, buriya Imana ndayikunda cyane cyane. Ari umwana wawe bose ni seri, buriya Imana ni seri, buriya mugenzi ngo nawe ube seri. Ngo Lazaro ararwara, bongera kwandika urundi rwandiko babwira Yesu ngo Lazaro ko yarwaye, ngwino umukize ngo Yesu arabyihore. Ubu nawe umurikiranye washatse Imana Samatare, washatse Imana Kanyarira, washatse Imana mu butayu bwa Kabeza, wagiye muri banga gutabara ari n'utazi naho basara n'utanu n'utarakarangira mu butayu, washatse Imana mu buvumo, wasenza y'amazi, watanze ibitambo, ariko Imana iraceceka. Bwira mugenzi wawe ngo Imana igiceceka. Haleluya! Imana igiceceka, ariko nubwo iceceka iba yumvise gusenga. Bavuze ngo haleluya! Imana igiceceka, ariko nubwo iba yacecetse iba yumvise gusenga, iba yumvise kwinginga, iba yumvise gutaka k'ubwoko bwayo. Ariko hari igihe Imana iceceka. Uzi byari byakubaho, wari wakora amasengesho noneho ukavuga ati ndaza kuyasoreza, wenda urugero mu rusengero, noneho ukabona mu rusengero bahanuriye abandi bose, ukabona yo bakugira, ukabona baragusimbutse, cyangwa ukabona nta kintu Imana ikubuza, cyangwa ukora amasengesho ukayinu yasoza utanare, ukabona nta n'umuntu ukubwira ngo Imana yarakumvishije, cyangwa ugakora amasengesho aho kugira ibibazo biveho, aho ukabona biriyongera ukagira ngo ahubwo wasenze ubihamaga. Haleluya! Biramugeze nk'uko biri kose, Imana ijya yumva gusenga, ijya yumva gusenga itavuze, kuko Imana ijya ibasha gukora itanavuze. Pira avuze ngo nuko Marita mushiki wa Lazaro yongera atuma kuri Yesu aramubwira ati ko Lazaro arwaye, ko yakomeje kureba, ko agiye muri ko. Yesu arababwira ngo ndagira ngo nawe umurikirane, Imana warayishatse, Imana warihamagaye, wagiye ahantu hose. Hari igihe umuntu avuga ati pasta ndananiwe pe, nasenze ashoboka, nirinze bishoboka, nakiranutse bishoboka, nako nagize ariko byaranze. Bwira mugenzi ngo la bene si de gore, mubwire ngo ijya yumva gusenga. Bwira umutima wanjye ngo umutima wanjye Uwiteka ajya yumva gusenga. Biravuze ngo nuko Marita Yesu ngo arangije rya jambo twasomye ku murongo wa kane, ngo Yesu abyumvise aravuga ati iyo ndwara rwese yo kumwica. Haleluya! Aramubwira ngo nubwo Lazaro arwaye, nubwo Lazaro arembye, nubwo na musaza wari muri koma, ariko indwara arwaye ntabwo ari iyo kumwica ngo yangwe, ahubwo ni iyo guhimbarisha Imana no gutumwa no gutuma Imana umwana w'Imana ahimbazwa. Kandi ubwo babwira ari muri koma, Yesu aramubwira ngo indwara arwaye ntabwo ari iyo kumwica. Mwene data, ubu nawe urankurikiranye, Imana irimo iravuga ngo indwara urwaye si iyo kukwica. Wivuga ko warembye, wivuga ko umwana ari muri koma, wivuga ko nk'uko umuntu yarwara, wivuga ko kwa muganga bakubwiye ko itakira. Oya! Yesu abwira mushiki wa Lazaro ngo wowe indwara arwaye si iyo kumwica, ngo indwara arwaye si iyo kumuhitana. Ndimo ndavugana nawe nkurikiranye ngo ikibazo ufite icyo ari cyo cyose nigishaka kiye gipima toni zingahe, hejuru ya toni zingahe, Uwiteka aravuze ngo icyo kibazo si icyo kukwica, iyo ndwara si iyo kukwica, iryo deni si iryo kukwica, ubwo bushomeri si ubwo kukwica, iyo mivumo si iyo kukwica, ibyo birazi si ibyo kukwica.
Oya. Navuze ngo wowe bwira umutoni ngo tubiriya bwira umutoni ngo tuza. Mwe ngo tuza w'inganga. Bwira amajwi akubwira ngo nibizakunda yabwira ngo nimutuze. Yabwira ngo nimutuze. Uwiteka aravuze ngo iyo ndwara si yo kukwica. Ubwo bukene si karande. Icyo gisuguro si karande. Oya, kuko udashaka si umurage. Iko gusuzurwa si umurage, umva. Nubwo bitinda kuza ariko nawe bitabera. Erega nawe bizakubera. Yesu asubiza mushiki we Lazaro. Haramubwira ati njye ndavuze ngo indwara arwaye si iyo kumwica. Ahubwo ni iyo guhimbarisha Imana. No gutuma umwana wayo ashyirwa hejuru. Mwene data unkurikiranye. Buri kibazo cyose ufite. Nushaka ubukimaranye imyaka iyo ari yo yose, Uwiteka aravuze ngo indwara si yo kukwica, izo ntambara si izo kukwica, ayo magambo si yo kukwica, urwo ruzingo si yo kukwica, kuko uwabikoze ntabwo ari Imana yamutumye. Imana iburishe umugambi w'abana b'abantu, Imana iburishe umugambi wa Satani. Tugiye kumenyekana ku Uwiteka ari Imana. Navuze ngo ndi ku ijambo rivuga ngo nibakure kugende. Nibakure kugende barakureka, vuga ngo nimundeke. Aturi iryo jambo primu nibyo yato nibyo bisora, vuga ngo wa murozi we ndeke ninjire mu masezerano yanjye, wa mudayimoni we ndeke ninjire mu masezerano yanjye, wa burwayi we ndeke ninjire mu masezerano yanjye. Oya, nibakure kugende, nibakure kugende. Wakira amahirwe ya kabiri uyu mugoroba, iyi saha turatangariza imbaraga zose z'umwijima. Turazibwiye ngo nizitureke tugende, kuko hari Imana itwibutse, hari Imana itwibutse. Bwira mugenzi ngo Imana irakwibutse. Ohereza abantu batatu wabwira ngo Imana irakwibutse. Bwira uwo mugabo ngo Imana irakwibutse. Bwira uwo mugore ngo Imana irakwibutse. Yesu arabubwira ngo iyo ndwara rwose yo kumwica. Hamba ngo ntabwo iyo ndwara ari iyo kumwica. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwa icyubahiro. Pia yavuze ngo nuko mushiki wa Lazaro ntiyakwizera. Ari ikintu kijya kibabaza umuntu akumva ijambo ry'Imana niyize. Narababwiye ngo gusenga ni iki? Gusenga ni ukwizera. Kwizera ni iki? Ni ukurema. Kurema ni iki? Ni ukurema bidashoboka ko bishoboka. Ni ukurema itagaragara ko bitagaragara. Biravuze ngo nuko mushiki wa Lazaro yakwizera. Amaze kwanga kwizera, Yesu aramwihorera. Aramwambwira ati okay. Noneho kandi mubyuke. Yesu yari avuye i Nazareti baramusuzuguye, yari avuye i Nazareti baramwambuye ijambo, yari avuye i Nazareti bamwita uwiyemera, kuko abayobozi atari ko se ngo ni umuhanuzi wa he. Barabatinya. Kwa Yosefu no kwa Mariya murabizi ko bamwitaga ikinyendaro, niko bamwitaga. Ati kiriya kinyendaro se? Barabatinya. Se bakora iki? Yesu baramusu ngo ni umuhanuzi wa hese. Yahavuye bamusuzugura. Yesu aravuga ati okay, sindwana namwe, sinshwana namwe. Yesu agenda afite gahunda yo kuvuga ngo nzagaruka mfite ikibembezo. Mana, ndashima Imana ko mwaya masengesho Imana iguhaye ikibembezo. Ndashima Imana ko mwaya masengesho Imana itanze icyemezo abanzi babo. Imana itanze icyemezo abakuru babo. Byese aravuga ngo nzagaruka mfite ikibemezo. Lazaro rero ya ndwara byaje kurangira imwishi, yaje gupfa. Yaje gupfa kuko mushiki wa Lazaro yari yanze kwiza. Buriya iyo utizeye Imana itinda gutabara, iyo utizeye Imana itinda kurengera, iyo utizeye Imana itinda kuza. Lazaro ngo amaze gupfa biyabaza ngo nuko Yesu aravuga ati ninjya ku munsi wa mbere bazagira ngo n'ubundi yazuka. Murabizi ko umuntu ku munsi wa mbere ashobora ko yazuka, aravuga ati niza ku munsi wa kane birashoboka ko yazuka, niza ku munsi wa gatatu birashoboka ko yazuka, nzaza ku munsi wa kane yamaze kubora. Ndashimana ko turi ku munsi wa kane. Ibyawe byapfuye bigiye kuzuka, ibyawe byapfuye bigiye kuzuka, kandi imara kuzuka abaguhambiriye baraguhambura bakure kugenda. Birivuze iki? Bigeze ku munsi wa kane Yesu abwira abigishwa bati muze tujye kwa Lazaro arasinziriye.
tujye kumukangu kuko Yesu yari afite amakuru avuga ngo nimbwira abigishwa ko Lazaro yapfuye nawe uri buze kunkurikira kuko ntabwo bizeraga. Yesu arababwira ngo tujye gukangura Lazaro. Petero ati yakundaga kuvuga cyane ati niba asinzire biroroshye ko tumukangura tugende. Ariko yavuga ati Petero ati ariko Yesu wibuke ko amambere bagukubitiye amabuye. Niko ijambo rivuga ku murongo w'umunani ngo abigishwa baramaze ati mwigisha amambere abayuda bashatse kwa gutera amabuye none usubiyeyo? Niko bamubajije. Kumbe Yesu ati nzagaruka mfite ikibembezi. Amagambo azashira ivuga begira ngo mwene gato nkuricanye mwamasengesha Imana ikwiyereke. Amagambo ashira ivuga mwamasengesha Imana ikwiyereke. Abarozi bashira ivuga mwamasengesha Imana ikwiyereke. Abakurwanya abanya imbaraga zabo zishira ivuga buriya Imana igikora ikintu ku buryo uwakurwanyije mu buto bwawe akureba akabura icyo avuga. Nashaka ngo mwamasengesho uzakurwanya zagwe uzakurwanya zapfe uzakurwanya zaze azage hasi uzakurwanya zagwe Yesu umugisha uzagambira ikiri kuri wowe Imana izakiburizemo uzakohereza ibindi zamusubiye wowe nizo mbaraga dushaka. Babwira Yesu ngo amamere nibashatse kwa gukubitira amabuye none usubiyeyo? Yesu ku mutima ati nzanye ikibemezo wa mugabo acira icyemezo abanzi ba wa mama we acira icyemezo abanzi ba wa mukobwa wa musore acira icyemezo abanzi. Buri kintu kibabaza ni uko usenga umugabo adasenga, ni uko usenga umugore adasenga. Iyo utashara gusenya gusa abagore ku ngwigize umurokore mba wa mugabo we niba umugore adasenga Imana niguha ikimwemezo. Wa mugore niba usenga umugabo adasenga acira ikikwemezo bimenyekane ko wasenze Imana. Yesu abonye abigishwa batangiye gufatwa n'ubwo arababwira ati ntabwo yapfuye asinziriye tugende. Baravuga toke niba asinziriye biroroshye baragenda. Kumbe Yesu azi ko Lazaro yapfuye. Mwene da tuza umutima kuri umunsi wa kane hari ibyo bigiye kuzuka. Navuze ngo barakureka nyimbaba navuze ngo mbabarira usubemere ijambo vuga ngo nimumambure mundeke ngende mu mahirwe yanjye ya kane. Bakureke birabuze ngo baraza ngo bageze mu mare basanga abantu barari basanga naravuze ndu birabuze ngo baraza Yesu ageze babwira abashyitsi baraza ngo Yesu ara birambwira ngo nu mushyitsi baraza ara ngo amwikubita imbere yari aramubwira ngo iyaba waraje ka Lazaro nawe yarapfuye. Iyaba waraje kera musaza wanjye nawe yarapfuye. Mwene data nibwo buzima tubayemo nakusanga tuvuga ngo mwa iyaba waraje kare ko ubu mwami iyaba waraje kare biba byaragenze gutya. Ariko ndashima Imana igizira ku gihe. Ntabwo Imana izaza ku isaha yacu, Imana izaza ku isaha yacu. Ntabwo Imana izaza ushatira, Imana izaza ishatira. Icyo mwumvira Imana gusa. Iyo yahageze si uko ibisanga siko ibisiga. Iyo yahageze ihindura ibidahinduka. Iyo yahageze barabimenya ko yahageze. Nagira ngo mwamasengesho Imana igera iwawe, Imana igera iwawe. Ngo Yesu ngo nuko Yesu abwira mushiki wa Lazaro aramubwira ku murongo wa 25 ngo Yesu ngo aramubwira ati ninjye kuzuka n'ubugingo unyizera naho yaba yarapfuye azabaho. Ngo nuko avuze iryo jambo mushiki wa Lazaro ngo ati ndabizi neza ko n'ubundi azaba ku muzuko. Yesu ngo ati reka da niwizera gusa biravuze ngo nuko Yesu ageze yitegereza abantu barimo bararira asanga harimo abantu batarizwa n'uko Lazaro yapfuye ahubwo banejejwe n'uko Lazaro yapfuye. Mwene da nuko abana abantu bose barira ugire ngo bababashwe n'icyabaye hari ababanezerewe n'icyabaye. Nuko abona abantu bose bagusekera ngo ugire ngo banezerewe n'uko ubuzima ubayo hari ababashwe n'uko ubuzima ubayo. Nuko ngo Yesu abitegereje abona benshi ntibayoye barimo ahubwo banejejwe n'uko Lazaro yapfuye. Reka mvuge kugira ngo ubashe kubyumva. Nuko abona abantu bagusura ngo ugire ngo banejejwe no kugusura hari abaza kugusura hari ibibazanye hari abatagenzwa na kamwe batagenzwa na kamwe
nukabona abantu bavuga ngo mwene data ni ukuri ihangane byabaye kumba mu mutongo ati reka bibe kuko Lazaro bari bazi ko yapfuye bari batanye bata se ko yabanaga na Yesu se kuki yapfuye ati mwari mwigiza barokore mwene data navuze ngo Imana izanye ikibemeza Imana izanye ikibemeza nawe mba tugiye gutangariza imbaraga zose ziturwanya ngo nibaduhambure aho baduhambiriye nibatureke twakira amahirwe ya kabiri wavuze ngo ndayakira kubw'imbaraga zima ese wari uzi kuko kubura atari imbaraga za wari uzi ko kuba uriho atari impuhwe za wari uzi ko kuba uriho atari imbabazi z'aba kubw'abantu baba barapfuye kubw'abantu n'ubukibukwa hari umugani uvuga ngo kubaho kwa gashwi ngo simuweza gacya kuba uriho ntabwo ari meza pura Imana ikweretse amagambo y'aba Imana ikweretse ibitutsi by'aba Imana ariko tuzi umutima amagambo ashize ivuga Yesu mba bitegereje abona abantu benshi bababazwa n'uko Lazaro yapfuye turaza kubireba neza urugero bari banejeje ngo Yesu abitegereje ngo abona abandi ngo bafite abana bati napfe mutima ndashima na kijya ibasha kureba ibyo twebwe tutareba aya masaha y'umunsi wa none Imana ijya ibasha kumenya abaduhiga Imana ijya ibasha kumenya abaturyajya Imana ijya ibasha kumenya abanzi bacu uyu munsi wa none nitanga ikimenyetso cyemeza abanzi bacu menyekane ko Uwiteka ari Imana menyekane ko Imana ishoboye byose ijambo rirama ngo nukwesoranije ngo arabaza ngo mwamushize Yesu arabaza ngo mwamushize he baramwe ati Yesu twamushize hari amaze iminsi napfuye aranuka ntabwo yakunda ko yazuka Yesu arabaza ati nge ndimo ndababaza mwamushize mwene data umurikira hari ibyawe byapfuye hari ibyawe byapfapfa bimaze iminsi bimaze imyaka ariko nje kubwira Yesu aguhaye amahirwe ya kabiri azuye ibyawe byapfuye babwira Yesu ngo amaze iminsi yarapfuye waje kuza aranuka Yesu avuga ati yewe ndimo ndababaza ngo mwanyereka aho mwamushize barangije aho gatoke unyumvira ukuntu abantu bateye baravuga toke Ame ambere wavuye hano uducitse none tugutwaho wamushize birangira ngo bafashe amabuye bashyira amakote bafata n'inkoni baravuga ngo nuta muzuba nawe turagutsinda muhari bafata amabuye bari bayafite isomye Imana usanga bari bafite amabuye bavuga ngo natazuka turakwica nawe barangije ngo baragenda ngo bagera ahantu yarara Yesu aravuga ngo nimukureho igitare mukureho igitare Haleluya! Oya nibakureke. Nibabanze baguhambure. Byese aravuga ngo ahageze. Nyemerera aya masaha y'umugisha. Nyemerera uyu munsi wa none. Nyemerera aya masengesho. Yesu nagere kuri tere. Yesu nagere mu byaro. Nyemera Yesu yinjire mu rugo rwawe. Nyemera Yesu yinjire muri business zawe. Nyemera Yesu yinjire mu muri wawe. Ndakubwiza ukuri uko abisanga si kwabisika bafata amabuye baravuga ngo amambere baraducika ibya none niyo ducika piranya ngo Yesu ahageze arababwira ngo arabangwa nimukureho igitare barangije bakureho igitare sinzi igitare kikuriho sinzi igitare kiri imbere yawe cya gitare kikubuza kwakira cya gitare kituruze rero cya gitare cy'uburwa byese arababwira ngo mukure gitare mukureho sima mwari mwarakoteye oya nimubikureho ndohereza imbaraga z'Imana ku buzima bwa ibyo bitare nibivaho ibitare nibaraka imigisha ya ibitare nikuriganya ibitare byagutwaye amahirwe nibabikureho banyiri kubishyiraho ibyo bitare nibivaho byese aravuga ngo mukure ibitare haleluya barangije ngo ibitare babikureho ngo bamaze kubikureho
ngo Yesu ngo arangura nijwe aravuga ngo Lazaro sohoka. Nashima Imana yuko Imana iziye umuntu wasenze amasengesho. Ntabwo Imana iziye bose, oya. Ntabwo Yesu yari aziye abapfu bose, kuko Lazaro ahantu yari yashyinguwe hari mu irimbi, harimo abantu benshi. Ariko Yesu ahageze ntabwo yavuze ngo nimusohoke, yaravuze ngo Lazaro sohoka. Birambira ngo nuko Lazaro ngo arahagarara. Lo bene si de bene fo mene da. Umva mwene data, igihe Satani yakuriganyije umugisha kirahagije, igihe abarozi bakuriganyije umugisha kirahagije, igihe abantu bakwambura imigisha kirahagije, umugisha Imana igwe ntabwo uri buze kuyoba, umugisha Imana itanze ntabwo uri buze ku na uri buze kukwaka. Yesu ngo aravuga ngo Lazaro soka. Biranga ngo nuko Lazaro ngo babona arahagaze. Ndashima Imana yuko aho bari bagutegeye ntabwo batikubonye. Ndashima Imana yuko Imana ikuramburiye ukuboko. Ndashima Imana yuko Imana irakugendereye. Ndashima Imana yuko ibyawe byapfuye birazutse. Vuga ngo nibizuka mu izina Yesu. Yeye Yesu yahageze, ibidakunda birakunda. Reka Yesu agere mu byifuzo byawe, haragutabara. Abantu bazi ko bagutaye byarangiye, abantu bazi ko bakuvumye byarangiye, abantu bazi ko bakurangije, abantu bazi ko bagufungiye mu ngufuri cyangwa mu macupa, abantu bazi ko ubuzima bwe baburangije. Oya oya, ngo Yesu ageze mu gituro, harababwira ngo nimukureho igitare, kuko ari mwe mwagishizeho. Nibakureho igitare abarozi bawe, nibakureho icyo gitare abarozi bawe. Ibyo birozi nibabihagarike, ngo nuko Yesu aravuga ngo Lazaro sohoka, ngo nuko umugabo witwa Lazaro arasohoka. Aya masaha uyu munota, sohoka aho bagushize mu izina rya Yesu. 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 Vuga ngo ndahasohotse. Subiramo ngo ndahasohotse mu mbaraga z'Imana, mu bubasha bw'Uwiteka, mu bubasha bw'amaraso ya Yesu Kristo. Vuga ngo sohotse aho bashize, sohotse aho banambye, sohotse mu bituro, sohotse, sohotse. Vuga ngo ndasohotse mu izina rya Yesu Kristo. Biraba ngo nuko Lazaro ngo arangije ngo arahagara. Unyumvire, dusubire muri ijambo kugira ngo ubashe kuryumva neza. 14 Yohana, sorry, ibice 11 muri Yohana umurongo wa 44. Yesu amaze kuvuga ngo Lazaro sohoka, Lazaro ngo arasohoka. Unyumvire 44. Wari wapfuye arasohoka, azingazingiwe mu myenda. Birashoboka ko umuntu bajya kumushyingura bagashiramo imyenda. Ibyo byo birashoboka. Noneho dusaba akajambo gakurikira ngo amaguru n'amaboko ye azingazije mu myenda, amaguru n'amaboko n'igitambaro gipfutse mu maso ye. Bari bamusinze, Lazaro ngo arangije. Bari bamuboshye amaguru, bari bamuboshye amaboko, yari azingazigiye mu mwenda. Baramuboha baravuga nashaka n'ibyo kuzuka, arasanga bose n'ubundi arapfa. Abanzi ni bari bene data, abanzi baragatsindwa. Imana ikurinza, ikurinda abanzi. Buri mwanzi wa mbere ubaho ni inshuti yitwa indyarya, wa wundi uhora useka. Lazaro baramuboshye baravuga, bamuha amaboko n'amaguru, baravuga ati nanazuka. Ibiri muze kwemera n'ubundi najya no kwibuja arasanga bose. Bisobanura icyana mwene data, niyo mpamvu Yesu arangije ngo Yesu arababwira ati nimumuhambure, kuko bari bamubuze. Nimumuhambure mumureke agende, nimumuhambure. Nibyo jambo ngira ngo dusorezeho, nimumuhambure mumureke agende. Iyi saha ya masaha, iyi tariki y'umunsi wa none, uyu munsi wa kane, turatangariza abaguhambiye nibaguhambure, nibaguhambure. Aho ni oya, nibaguhambure, niko Imana ivuze. Vuga ngo nimumambure, nibaguhambure, bakure kugende mu mahirwe ya kabiri.
Lazaro ngo ahagaze Yesu amwitegereje asanga baboshye amaboko, baboshye amaboko. Ndasobanura akantu gatoya, buriya iyo umuntu yaboshye amaboko mu buryo bw'umwuka, iyo bakuboshye amaboko nta kintu ushobora kwakira na kimwe. Reba, tekereza no boshye amaboko cyane, niyo ntabwo ntiwakwakira. Bisobanura iki? Lazaro bamuboshye amaboko, bamubahamagu baravuga ati nibyo kuzuka birashoboka ko umuntu yazuka. Arasanga bose ibitambaro mu maso mu kanwa, nari buze gusakuza n'ubundi arapfa. Ariko Imana ijya yumva gusenga, ariko Imana ijya imenya abanzi bacu. Byagurukije Yesu arabati naza agasuzuguro kabarwanya Lazaro. Aya masaha y'umunsi wa none Imana nihagurukira abanzi ba, Imana nihagurukira abagusuzuma. Lazaro ngo ahagarare, Yesu amwitegereje asanga baboshye amaboko. Narisobanuye ngo iyo umuntu aba baboshye amaboko ntushobora kwaki, wakora amajoro n'amajoro ntiwamenya amafaranga hajya. Iyo umuntu aboshye amaboko icyo ukoze nticyemera. Iyo umuntu aboshye amaboko abandi batera imbere natera imbere. Iyo umuntu aboshye amaboko ntabwo abantu bagufasha. Iyo umuntu aboshye amaboko bamwanga ntacyo bapfa. Yesu ngo arabyitegereza. Yesu ntiyitegereza abantu bakuboshye amaboko. Iyo umuntu aboshye amaguru hari aho atabasha kugera. Ujya gutera imbere bikanga, ujya kuzamuka bikanga, kubera ko bakuboshye amaguru. Iyo umuntu aboshye amaguru ntabwo yatera imbere, ntabwo yazamuka. Uzitegereza iyo bawe. Iyo umuntu agiye kuzirika ihene arayizirika, ariko akamenya ngo niribuze kurenga hano, niribuze kujya kora, ngo Yesu abyitegereze asanga Lazaro bamuboshye amaguru, bamuboshye amaboko. Yesu ngo arabireba, Yesu arabyitegereza. Arangije ngo Yesu aravuga ngo ni mu muhambu mwene da, abaguhambiriye barahari, abakurusha amahirwe barahari, abakurogesheje barahari, abakoresha amahembe barahari, abagusebeje barahari, abagutanze igitambo barahari. Ariko uyu munsi wa none Uwiteka yiziye ku buzima bwawe, Uwiteka aje mu kibazo cyawe, Uwiteka aje iwawe, Uwiteka aje mu byawe. Yesu aravuga ngo nimumuhambure, nimumara kumuhambura mumureke agende. Uyu mugoroba, uyu munsi wa none, kuri uyu munsi wa kane, turatangariza abakurwanya ngo nibaguhambure kuba kubose, nibaguhambure kuba kuvuze, nibaguhambure kubirirwa bakuzirika, nibaguhambure bakure kugende, bakure kugende. Wizire mu byawe, wizire mu byawe, wizire mu iteramere ryawe, wizire mu kazi kawe, wizire mu rugo rwawe. Oya, nibakure kuheke, nibakure kubyare, nibakure kutera imbere. Yesu aravuga ngo mene bora sire go, nimumuhambure kandi mumureke agende. Baramuhambura, bamaze kumuhambura baramureka. Lazaro yinjira mahirwe ya kabiri, kuko ya mbere yari amaze gupfa. Ariko Yesu ngo ahagere ahabwa amahirwe ya kabiri, asubirana ubuzima. Mwene da, ndimo ndakubwira uyu munsi wa kane Yesu yambwiye, nimbwira uwo wese abaguhambiriye Imana ibohereje imbaraga, abaguhambiriye Imana ibananisha imbaraga, baguhambiriye imigozi Imana irayiciye, baguhambiriye ahari wo wose. Uwiteka aragukuye, batwaye amafoto yawe, Imana yatesheje agaciro, batwaye imyenda yawe, Imana yatesheje agaciro. Abagutwaye mu bapfumu, abagutwaye mu barozi, abaguhambiriye ari hose, yaba mu mazi, Uwiteka arategetse nibaguhambure.
Nima guambure, atira guamburwa, atira guamburwa papa, atira guamburwa mama we, atira guamburwa. Yes, la fuga mo, ne mavi cose, me ne bonestire go. Nagira ngo nyumve, ndagira ngo nkurikirana. Iyo turimo gusenga, abarozi barayimenya. Iyo turimo gusenga, zanya bingizira imenya. Iyo turimo gusenga, abagutambye barayimenya. Iyo turimo gusenga, abapfumu barayimenya. Niyo mpamvu ya masaha, Imana iravuze ngo abaguhambiriye, aka kanya umunota, hari imbaraga zamanukiye kugutabara. Imana itanze ingabo nyinshi, birashoboka ko utarimo kubireba, ariko Imana yohereje ingabo nyinshi, zirimo zirarwana n'abakuvumye, zirimo zirarwana n'abakurogesheje, zirimo zirarwana n'abakugize igitambo, zirimo zirarwana. Uwiteka arimo arababwira ngo nibaguhambure, nibaguhambure, bakure kugende, bakure kunezerwe, bakureka wishime, bakure kugira agaciro, bakure gutera imbere, bakure kurame. None bone si de bene fomene bone da. Vuga ngo nimundeke mu izina rya Yesu. Vuga ngo nimundeke mu izina rya Yesu. Imana igusohoye aho baguhambiriye. Imana igusohoye aho bagutwaye. Imana igusohoye aho bakuziritse mu biti. Atira gusohokayo. Atira gusohokayo. Nibakureke. Nibakureke. Nibareke izina ryawe. Nibareke umugisha wawe. Nibareke ubuzima bwawe. Nibareke inzozi zawe. Nibakureke. Watira amahirwe ya kabiri. Nibakureke. Watira ubuzima buzima. Nibakureke. Utere imbere mu izina rya Yesu. Imana ishimwe cyane. Imana ihabwe icyubahiro. Yesu aravuga ngo nimumureke. Mubanze mumuhambure. Wa murozi we. Wa mwanzi we. Ndabizi urumva. Imirindi y'Uwiteka yakumanukiye. Imbaraga z'Imana zabamanukiye. Mwabanzi we. Ibiduhiga. Ibiturwanya. Satani nabo bakorana bose. Abazimu n'abazimukazi. Yesu aravuze ngo mureke ubwoko bw'Imana. Mubahambure. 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 Mubareke. Bati. Amahirwe ya kabiri. Biraze ngo nukora zawe. Baramuhambura baramureka aragenda. Kumureka ni iki? Ni ukumuha amahoro. Uyu munsi wa none akira amahoro Imana yakuremeye. Akira kwinjira mu gishoro, akira guseka nk'abana, akira gutera imbere nk'abana, akira munezero nk'abana, akira kurama nk'abana. Yesu araba ngo nimumuha, nimumuhambure, mumureke agende. Mwene da, nibaguhambure bakureke ugende. Vuga ngo Yesu, subiramo. Vuga ngo Yesu, ndagushimye kunyitegereje ukamenya ibyandwanyaga n'ibyampigaga. Njye nari maze kunamuka, nari maze gucika intege, ariko Mana ndagushimye kujya wumva gusenga k'umuntu utagira shinge na rugero. Mwami urakoze yuko imbaraga wakoresheje uzora zawe uzikoresheje ku buzima bwawe. Mwami urakoze yuko ibyandwanyaga byose n'ibyampigaga byose ubinkuye imbere, ukaba wabwiye ngo nibamambure. Mana ushimye ko bamamburuye aho bantwaye hose. Imbaraga zankontororaga, imbaraga zanyoboraga, amajwi yanyoboraga. Vuga ngo Yesu urakoze kunantukanyije nabyo. Urakoze mwami ko bandetse nkaba ninjiye amahirwe yanjye ya kabiri, nkaba natsiriye ibyo nanyazwe, nkaba nasitira ibyo natakaje, nkaba nasitira ibyo nahombye. Yesu urakoze kumwe aya masengesho. Umuje n'umugisha wanjye, umuje n'amasezerano yanjye, umuje n'inzozi zanjye. Shimwa Yesu kungiriye neza. Ndagushimye kushize urukuta hagati y'abanzi bawe, ukabungiriye neza kandi ukabunyibutse. Mwami nguha icyubahiro ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Atsira guhamburwa, atsira kuva bakujize. Uyu munsi wa none ubahitare mu gisi, uyu munsi wa none wayudasanzwe. Wumve ku munsi wa none n'imbaraga zikurwanya. Wumve ku munsi wa none n'imbaraga zikugendaho. Ahubwo imbaraga z'Imana zije ku buzima bwawe. Zamura ikiganza gusengera Imana. Yazuyeraza nawe izuyiza. Yabwiye abanzi baraza ngo nibamuhambure, nawe baraguhambure. Humura hantu wabose, humura hantu bagutwaye ngo mu biti, ngo mu nyanja, ngo ku mazi, ngo kwa wa mupfumu. Oya, uyu munsi Imana igukuyeyo. Akira kuvayo.
mwizina rya Yesu imana igutandukanyije n'imbaraga zo miryango niba bateretse babangwaga bajya gusengeraga n'abapfuye cyangwa se baterekeraga na za nyirungi z'iwanyu akira kuvayo mbwira ngo mva akira kuvayo wa mugabo imana igutandukanyije n'imbaraga z'iwanyu wa mugore imana igutandukanyije n'imbaraga z'iwanyu ntabwo wavukiye kuba igitambo cy'abantu imana iguhuje n'umugisha wawe Yesu arabagore mu muhambure mu mureke agere niba guhambure bamaze kuguhambura akira kuvayo akira kwije mu mugisha mu izina rya Yesu Kristo azamuri ikiganza gusengera imana mana mu izina rya Yesu imana ifite imbaraga kandi uri Imana ihambaye uri Imana no kwizerwa uko watabaye Lazaro ukamukora mu bituro uko watabaye Lazaro ukamukura mu banzi uko wabohaye amaguru n'amaboko kuri Lazaro ukavuga ngo nimumureke agende nasezeze mwami uyu muntu nkurikiranye reka imbaraga za murwanyaga zitsindwe reka ibituro yashyizwemo bikuramo n'imbaraga zawe reka ahantu yagiye hambirwa hatandukanye hose reka iri jambo rihamusorera mukureho reka bahambire amaboko n'amaguru mene bone siregome reka mwami iri jambo rimukureyo turatangaza inkuru ivuga ngo nibamureke agende nibamureka agende niyakire kwinjira amasezerano ye niyakire kunezerwa niyakire kwishima niyakire guseka bonesi de benefo kuko uri Imana ifite imbaraga urakoze Imana kubikoze ni mu izina rya Yesu Kristo amen vuga ngo mwamurakoze kumbohoye mwamurakoze kungiriye neza mwamurakoze kunabaye mwamurakoze kwabanzi banje ubane bambetse nkabanijeye amasezerano yanjye mwamushimwe ndagutangariza ngo rero nkurikiranye akira amahirwe ya kabiri akira amahirwe ya kabiri akira ubuzima bwuzuye akira ubuzima bufatika akira amahirwe ya kabiri yo kubaho akira amahirwe ya kabiri yo gutera imbere akira amahirwe ya kabiri yo kunezerwa akira amahirwe ya kabiri yo kubona akazi keza akira amahirwe ya kabiri yo kubyara nk'abandi akira amahirwe ya kabiri yo gukizwa nk'abandi akira amahirwe ya kabiri mu rugo rwawe akira amahirwe ya kabiri muri business zawe humura Imana ikugarutseho humura Imana irakwibutse kubw'imbaraga z'Imana vuga ngo ndabyakiriye subiramo ngo ndabyakiriye vuga ngo ndabyakiriye vuga ngo nakira amahirwe ya kabiri mu izina rya Yesu Kristo vuga ngo ninjiye amasezerano yanjye vuga ngo ninjiye mugisha wanjye vuga ngo mwamushimwe yuko uyu munsi menyekanye ku Uwiteka ari Imana Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Tugeze ku munsi wa kane w'amasengesho yacu. Uyu munsi twari ku ijambo rivuga ngo nibaguhambure bakure kugende. Twatangarisha ibyakuhigaga n'ibyakugwanya ngo nibaguhambure bakure kugende. Wakira amahirwe ya kabiri. Wakira amahirwe ya kabiri mu izina rya Yesu Kristo. Imana iguhe umugisha w'abanye natwe. Reka dutange amaturo n'ibyacu mu izina rya Yesu Kristo. Fasituro ryo gusabira umugisha ndetse turimo gutanga na ya nkunga kugura kamera turashaka kamera mu byukuri duhora twivuga kamera nziza iri tingi ndagusaba ngo wadushikira ukaduha inkunga na nkunga ibaho nyeya mu bushobozi bwawe bukeya cyangwa se umugisha Imana yaguhaye wadushikira tukagura ubwami bw'Imana turakoresha nimero ya 078 42 48 45 078 42 48 45. Mushobora gukoresha uburyo bwa mobile money, kuba ari hanze mwakoresha uburyo bwa Western Union cyangwa se MoneyGram uko Imana igushoboza. Turifuza ko twajya kugera kuri Bonane dufite kamera nziza y'umugisha. Turi muri icyo gikorwa cya fundraising kudushikira n'umugisha kandi urabo wikorera we ugira umuhigo uvuga ati mwami nanye ndashaka kubiba muri uyu murimo w'Imana. Tubibe kamera nziza igaragara neza. Iyo twagiye mu ijambo ry'Imana rero ryoha iminota ikadufata neza ko ndibuze kwakira telefone ko ndibuze gukunda. Tuzazakira no ku munsi w'ejo cyangwa no kuzakurikiraho icyambe nuko ndi mu cyumweru cyo gusengera abantu wifuza ko gusengera wifuza ko mugira inama buri saa mbiri za mu gitondo mu Rwanda kugera saa kumi za nimugoroba banakira amatelefoni wakoresheje nimero ya 078 42 48 45 fatura ryawe ngusabire umugisha mana mu izina rya Yesu Kristo uri Imana ifite imbaraga uri Imana yo kwizerwa uri Imana idahinduka uri Imana ivuga bikaba ateye gukomera natumugisha ko wese mwamugiye gutanga amaturo waravuze ngo umuntu amaturo atanga niyo amwesha inzira akamugeza kubakomeye uyu muntu utanze ituro reka rimuheshe umugisha mu izina rya Yesu Kristo rimufungura umuryango w'umugisha waravuze ngo mwami bonesi de benefo waravuze ngo umuntu natera intambwe akagukorera ngo nawe uzaza mu bye ubikubisha urojana reka mwami uyu muntu ugiye gutanga support yo kugira ngo twagure ubwami bwawe muhe umugisha kandi usubize ahakuye turagushimye kubikoze ni mu izina rya Yesu Kristo amen reka dutange amaturo turakoresha nimero ya 078 42 48 45 078 42 48 45 wakoresha uburyo bwa mobile money cyangwa se ugakoresha MoneyGram cyangwa se na Western Union
kugira ngo n'abantu bafite iyo nkunga kugira ngo tubashe kugura kamera nziza iruta iyi ngiyi mu buso turifuza kuzakora vi tumeze neza kandi turamya Imana. Njye nawe dushyize hamwe byakunda. Tanga ayo maturo Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. 0 7 8 42 80 85. Tugeze ku munsi wa kane w'amasengesho yo kwiyiza ubusa. Tuzakomeza ku munsi w'ejo kwa gatanu isaha ya z'umugoroba ku masaha yo mu Rwanda. Wifuza no gusengera ugira inama mari ku bwawe uzahamagara gusengera muri iyo minsi kugira ngo umenyekane ku Uwiteka rema. Turabashimira ku bantu batanze amaturo n'ibyacumi mukomeze kudusengera kugira ngo tuzabone ubwo bushobozi bwo kugira ngo tubone uburyo twagura kamera kuko turifuza ko twayibona. Muhabwe umugisha n'Imana, muhaye muronke, mugire amahoro ava ku Uwiteka. Mwatumwe na Profeti Robert, bye bye.